ntabwo abarabu bariya bantu bafite ubumenyi bw'imibare nko mu kubara amatariki y'ukwezi bajyaga bifashisha mu kwezi n'imigendere yako aho isiramizi ye yemeye ubwo buryo bwo kubara kubera ko busobanutse kandi bworoshye nk'uko imana yavuze yavuzitiye niwe wagize izuba umucyo n'ukwezi akugira urumuri akugenera ibyiciro kugira ngo mumenye umubare w'imyaka n'uburyo bwo kubara ukwezi rero niko kugenderwaho mu kubara ibihe by'amasengesho y'itegeko n'igisigo gutangazaka ndetse na n'ahijya ukwezi kandi niko kwifashishwa kumenya ibihe by'iminsi mikuru ukwezi ni nako kugenderwaho mu kubara eda z'abagore nk'amezi atatu n'amezi ane n'iminsi icumi ukwezi kandi niko gushigirwaho mu kubara iminsi y'ibihano bya kafara nk'amezi abiri akurikirana no kubara igihe umwaka wazaka urangirira ibyo byose bikurikiza imigendere y'ukwezi imana yaravuze iti “ barakubaza yewe muhamadi ku byerekeye imboneko z'ukwezi nk'uguti ni ingengabihe ifasha abantu kumenya gahunda z'ibikorwa n'ibihe by'umutambagiro mutagatifu yaravuze ati ibyo amategeko y'indini yacu yatuzagiye biruzuye kuko yashyizeho kubara iminsi y'ukwezi hashingiwe ku kintu cya kamere kigaragarira amaso intumamuhamadi imana imuheranwa n'imigisha yaravuzati mujye musiba ari uko mwabonye ukwezi kandi munasiburuke ari uko mubonye mu gihe hari ibicu mutabashije kukubona mujye mwuzuza iminsi mirongo itatu ku byerekeye kalendari y'umwaka ntabwo abarabu mbere ya isilamu bari bafite kalendari yabo yihariye bahuriyeho nk'uko abandi bantu bari bayifite bajyaga mu kubara ibikorwa bidasanzwe byababayeho cyangwa se ibikorwa byamamaye cyane muri bo nk'igikorwa cy'inzovu zagiye gusenya arikaba no kuvuka kw'intumwa muhammadi ku gihe cy'umuyobozi w'abemera omar bunlkhatabi imana mwishimire ni bwo hemejwe kalendari ihingiye mukwezi yari isanzwe izwi mubarabu kugira ngo intangiriro y'amateka ya isila ibe umwaka imwa muhamadi yimukiyemo madina ivuye imakauko kwimuka ari yo yabaye intagiriro yo kugira agaciro ndetse n'imbaraga kwe kandi ayo mahitamo yabaye meza imvugo yaturutse kuri sahari said yaravuze ati ntabwo batangiye kubara uva imtumwa muhamadi ahawe ubutumwa cyangwa igihe yapfiriye ariko batangiye kubara kuva ageze imadina ibitekerezo bihuriza bihurizakukuba ukwezi kwa ere ugomba kuba ukwezi kw'imana nyuma y'uko abantu bakubuka mumutamagira mutagatifu baruhutse umunaniro w'urugendo kalendari ya hjiliya yatangiye gukoreshwa mu mwaka wa 17 hijiriya gukoresha iyo kalendari ya hijiriya bigaragaza kukwibanda ku idini no kwihesha no kugaragaza ubudasa ndetse n'ubwigenge